Ndabasuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Tugiye kuvuga rero ku bantu batinze gushaka, cyane cyane abantu bigaragara ko bafite uruzingo. Mbabwire n'imiti mwakoresha mwe mufite iki kibazo. Imiti ni itatu: hari umushengesha, hari ihina, hari n'umudategwa. Uko ari itatu rero ikora mu buryo butandukanye. Kimwe n'uko inzingo atari zimwe. Hari umuntu uzingwa yararangije gushyingirwa n'abadayimoni, deja afite umugabo cyangwa se afite umugore. Uyu nguyu we rero ikintu kikwereka ko afite runo ruzingo ni uko ibyo gutereta no guteretwa ntacyo biba bimubwiye. Yagira imyaka myinshi, ye yamera n'imvi se cyangwa se niba ari umukobwa nawe byagenda gutyo nta kintu bamubwiye. Ibyo kuba bamuserereza ngo yaheze ku ishyiga ntaba nabyumva. Nicyo kikwereka ko ufite runo ruzingo. Ho rero ukoresha ihina ukiyuka, warangiza kwiyuka amazi yasigaye nyine amazi y'akazi yaze ariko katagutwika, ukagenda ukayamena. Hanyuma rero hari n'urundi ruzingo baba baragutegeye nko ku bintu bitandukanye. Bugo ukoresha umudategwa, ukawukoresha witegura. Wo uwuvugutira mu mazi ukayakaraba, wikuraho bya bindi byose baguteze, bya bindi byose bitagenda neza mu buzima bwawe. Kandi dusenga dukoresha ibimera, hanyuma rero ukanasenga mu kwizera Imana ikabikoreramo. Hanyuma urundi ruzingo urukoreshaho umushengesha. Uruzingo ukoreshaho umushengesha ni rwa ruzingo cyane cyane ibyo mu miryango, bya bindi wahuherewe cyangwa bya bindi watongereweho, bakavuga ntuzigere ushaka, ntuzigere wubaka urugo. Rugo urubwirwa n'iki? Nuko rugo iyo uri guteretwa numenye ahantu umusore agiye kandi mwendaga gupanga ubukwe. Iyo uri umukobwa iyo uri umusore ntumenye ahantu umukobwa agiye, ubwo shidukabona mu gutwaye ku munota wa nyuma. Nibwo ufata ibibabi by'umushengesha ukaba wabikaraba, cyangwa se ugafata agati k'umushengesha ukiyuka, cyangwa se ukabifata byose uko ari bitatu ukabivanga mu mazi ukabitogosa nyine, hanyuma ugakaraba amazi yabyo. Warangiza kuyakaraba kandi unasenga nyaboneka, ubu si bintu byo koko amagambo nirwe nyasubiramo. Urangije kubikaraba ugabikarabira ahantu bisubira mu kintu kimwe, noneho amazi ukaza kujya kuyohera, kuko ibyo baba baragukoze ntuzi uko baba barabigenje. Nawe rero nibwo buryo ubigenzamo. Niyo mpamvu ushobora gukoresha umuti umwe ntugire icyo ukumarira bitewe n'uko udahuje n'indwara urwaye. Iyi miti rero ubashije kuyibona yose ukayigeranya ni byiza cyane. Mwakoze kubana nanjye, Imana ibarinde.